rimwe na rimwe nuhura n'umuntu buri gihe ukabona ahora gushyira hasi akwereka ko ntacyo uri cyo, agahora gusaba ibisobanuro uhora wisobanura, agahora kubabaza, yarangiza kubabaza akagusaba imbabazi, bikisubiramo bikongera bikisubiramo. Utwo ngutwo ntabwo ari utumenyetso dutoya, ahubwo ni ibimenyetso binini kandi biba bikuburira. Jya umenya yuko rero ibyo bimenyetso uri kubona biba bimeze nk'umwotsi. Rero nuramuka wirengagije ibyo bimenyetso, nyuma y'ibyo bimenyetso hazaza umuriro. Ntuzigere utuma urukundo rugushyira mu gahinda uzarinda upfana. Ntuzigere utuma urukundo rutuma wisanga mu bibazo uzabamo ubuzima bwawe bwose, abantu bakajya babona nk'aho ari amahitamo yawe wahisemo. Ikindi, ntuzigere utuma abantu bavuga ngo twarakuburiye ntiwakumva. Urukundo ni rwiza, ariko ntuzigere utuma urukundo rukugira impumyi. Uzagerageze wite ku bimenyetso uri kubona. Ikindi kandi, uzafungura amaso yawe. Nuramuka ufunguye amaso yawe, bizatuma urokora umutima wawe mbere y'uko usigara uri amateka cyangwa se uri isomo ku bandi, kubera yuko wabikunda cyangwa se utabikunda, hanze bikunze bizaza kandi bizaza bikugereho. Ikindi kandi ujye umenya yuko byanze bikunze abantu bazakuvuga. Wibuke yuko niyo mama wawe agusamye akagutwita, abantu baravuga, yakubyara bakavuga, ugakura bakuvuga, ndetse n'iyo upfuye barakomeza bakakuvuga. Nta kintu na kimwe rero gishobora kukubuza guhitamo amahitamo yawe utinya yuko abantu bakuvuga, utinya uruvugiro rw'abantu.